Beza Magic TV umugore kwisonga. Tuza nshuti bavandimwe ba Beza Magic TV nubwo dukunda guhurira muri amasomo yacu y'ubwiza imirire iboneye iterambere utuno n'utundi turabakunda muri abantu ingenzi kandi muri abantu duha agaciro mwubahwe. Ni kwa kuni nyina nkunda gutangira ngira ngo bamwe bagiye kuzabigira nka siroga ariko ntabwo ari siroga ahubwo niko biba bimeze. Tuje kuvuga ku mavuta uyu munsi iyi marika ya H7CC ni amavuta akundwa cyane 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 n'abadamu benshi na microbisisa nyine meza ku rwego rw'Uburayi. Tuzavuga no ku yandi menshi, tuzavuga kuri za Makari, tuzavuga kuri za Kiprisi, tuzavuga kuri za White Essence n'izindi nyinshi tuzavugaho. Ariko uyu munsi ngiye kuvuga kuri izi H7CC kuko muzibona ni amavuta ajya kumera kimwe n'ibintu biyarimo biba ari bimwe, byinshi biba ari bimwe rwose n'ahantu biba bitandukaniye. Yose ugiye gusomaho ugasomaho ibiyagize ntari bujyemo byose usanga ngo wenda harimo ngo Nouvonne des Innovations H7CC. Ahangaha naho ugasanga ahangaha barakubwira ngo soin intensif concentré, ariko ahangaha bakakubwira ngo lore Miriti Eclaircissant H26 est mis au service de l'écran de votre peau. Ngo son complexe éclaircissant. Ahangaha baratubwira ngo nyine bakubwira icyo agiye gukora ku ruhu rwawe. Ntabwo ndi bujya mu bintu byinshi ngo njye kukubwira byose nsobanura akantu ku kandi. Ahubwo icyo wowe uri ugiye kurebaho ku mavuta iyo ugiye kuyahitamo, ureba ibiyagize. Hanyuma ukareba mode d'utilisation cyangwa uburyo bwo kuyakoresha, hanyuma ukareba uruhu yakeneye, hanyuma ukareba ibirimo. Iyo rero ahangaha bakubwiye ngo akawota, bakakubwira ko harimo parafinam, bakakubwira ko harimo za glycerine, niba ari glycerine, bakakubwira ko harimo za nahangaha ni bya bindi usangamo. Ni bimwe ntabwo biba birimo, harimo za kojic acid, nahangaha usangamo kojic acid, ahangaha bakubwira glycerine, naho ugasangamo glycerine. Akantu gato bitandukaniyeho gusa ni akantu gato cyane k'imimaro yazo utagiye gusoma ku birimo muri ano mavuta byose. Nayo ngayo kandi sorry, nazanye iyi ngiyi ubundi ni creme yiyi. Hari abakunda gukoresha creme ariko ni nazo nziza cyane, nubwo n'izindi ari nziza ariko creme hari abakunda abayitinyira yuko iba ari ntoya, ariko nayo ni nziza. Iyi rero nayo ifite creme yayo. Sorry, hari ukuntu nateruye nza gushiduka aho nkorera ibiganiro, ntabwo ariho ziba zibizi, ntabwo ariho ncururiza. Hanyuma nza gushiduka creme y'iyi ngiyi idahari. Ibintu bitandukaniyeho ugiye kubireba utazi kubitandukanya ngo usome, ureba imifuniko. Rana ko uyu mufuniko ahangaha uko usa n'uyu nguyu ntaho bihuriye, umwe ni umweru undi nyine ni uyu usa gutya. Hanyuma ikintu bitandukaniyeho rero ari nacyo nshaka kubabwira. Aya mavuta hamwe na creme yayo ubwo ni ikindi gicupa kingana gutya ariko nacyo gifite umufuniko w'umweru, kandi na ukayagura n'aya niko agura n'ibirimo n'ibimwe. Hanyuma aya ngaya aho bitandukaniye, aho ayatandukaniye n'aya, aya ngaya muribuka abantu baba bisize cyane cyane bagashyira amaseno mu mavuta bakarenza urugero, byinshi bizanwa n'icyo kibazo. Nanjye byambayeho mu minsi yashize kubera ko ntabashije gusoma doze neza yariri ku mavuta, nari ndimo ngeragereza abantu. Hanyuma nyisize antera utudomo, bene twa tudomo tujya kuba nk'umweru tuza ari duto cyane ku ruhu, naha ku maboko twari duhari nuko turimo gushira nyine mba nahise nshaka ibidukuraho amasabune n'ibiki za exfoliant kugira ngo aveho. Cyo kimwe n'ahangaha ku maguru naho twari turiho kandi nina twinshi. Aya ngaya ku bantu bafite utwo tuntu tw'utubara tujya kuba nk'imyeru, yaba creme yayo, igikreme cyaya gifite nyine umufuniko w'umweru, akuraho utwo tuntu tumeze nk'utubara tw'imyeru, utudomo tw'imyeru turi ku ruhu, nicyo kintu cya mbere. Ni exfoliant, ari exfoliating ku buryo
utwo tubara tuvaho Nalwe twaza uruhari rwatumuvuga ko watinze kunoza ubuzima bwawe kuko ibyo utakoze ejo wabikoreye umunsi kandi ubuzima bwawe bugatangira kugira ejo hazaza Beza Shop tugufasha kugira umubiri mwiza ubikesha produits zitandukanye aho tubafitiye amavuta meza tichuru ndetse n'ibirebana n'imirire iboneye muradusanga mu nyubako ya Chique Froya 0 umuryango numero D 020 akarongo 23 Mahawi Kaze mu mujyi wa Kigali Ndetse namwe mutuye mu ntara twibageza mu buryo bworoshye duhamagare kuri 078 489 4527 cyangwa 07 725 59 5053 ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp ukoresheje izo nimero Beza Show igisubizo cyizewe naho ayangaya ameze gutya abantu mufite kentus abantu mufite intoki bibara by'umukara ahantu yaba mu maso yaba urumva ko biratandukanye iyikuraho twatune tw'utudomodomo tw'umweru naho yingikuraho utudomodomo tw'umukara na za kentus no kubanga aya rero ne kleresisa cyane kurenzaye kuko buri ubundi n'ikindi gihe nuzajya ushaka gukuraho biriya bintu by'umikara biza ku ruho cyangwa amakentus uzakoresha amavuta ya kleresisa ukoresha mikrelisisa ya bene amavuta pyetura cyane ya mikrelisisa ukabasha kuyisiga ibyo bintu n'umundi bivaho kuko none n'imiti baguha cyangwa nabakubwira yuko bibikuraho nta kindi kintu babashyizemo gishyashya ubwo bashyiramo ngo za whitening cream izire whitening cream nta kindi kintu kiba kiri muretse gukesha uruhu aha rero baratubwira ko ari action tâche concentré yingiye n'icyo kintu cy'ambere batubwira bani action citerne obtient de l'action cible ahangaha naho bakatugira ko ari action tâche concentré byose ni kimwe ariko ahangaha ho bakakubwira uko avanaho utwo tuntu two ni nka exfoliant kuko akoraho utwo tuntu tw'utudomo tw'imyeru hanyuma rero aya ni ama lotion ushobora kuyasiga na ukayasiga ushizemo nama oil yo kuyafunguza kwa magrisene yo sinkegire kushizemo ntuza yayo ari kushizemo oil zayo zirushaho gusa neza naho aya ngaya rera aya makremo ikiza cyayo aya makremo nuko nabara nakubwira ngo me pied coude genou babantu baba baragize ibintu bisigaye byarateye sinzi niba mwarabibonye abantu basigaye bisiga byanze bikunze kubera kwisiga ibintu bitandukanye ukabona mu mavi hasigaye ari umukara mu nkokora hasigaye ari umukara ibirenge ni umukara n'ahandi iyi rero ikimaze no gukuraho ibyo bintu baranabikubwira rwose ko ari ku ntoki ibirenge n'ijosi n'amavi ko iyi ngiyi ifasha kugira ngo bye kleresise byo kuguma byirabura byo kumya bisa nabi hanyuma akangaka ko akaga creme nta hantu namagataniye ubwo uzi ikintu ugashaka kuvuga akanako ugomba kugakoresha mu gihe uri gusiga kuko akangaka kabaga ugomba gusiga mu maso gusa akanako mu maso mu gihe rero wafashe lotion ubwo bizagusaba ko ugura nakangaka kugira ngo ugasige mu maso kubera kwizi lotion abantu benshi ntago babizi ntago baba banasobanukiwe impamvu akaga creme gahari ariko akaga creme impamvu gahari nuko utagomba gusiga nuko utagomba gusiga amavuta y'amazi mu maso ubwo ugomba kugurana n'iyi creme hanyuma ariko iyi ngiyi iyo waguze muri aya makreme yo muri aya macupa uba ushobora kuyisiga mu maso ukayasiga no ku mubiri ubwo noneho rero wowe haba hasigaye mahawe ho gushyira ku munzani ukibaza ngo ese niba akangaka koko ndibukagure ibihumbi 60 ubwo ni cya gihe wamaze kugura ya ukaba wenda nyuma ariho wiranze konti ko wagomba kuyagura ariko utekereje ko buti aho kugira ngo ngura ya 60 nze kongera ngura akangaka k'50 110 naho nagurira ingiri wenda rikamara amezi abiri cyangwa atatu nyisiga ku mubiri no mu maso na 60 n'iki gihendutse kirimo ureba igihe kigiye uzayisigira ariko ubundi byagize byose ni bimwe nta hantu bitaniye nuko amwe agenewe gusigwa mu maso andi akaba agenewe gusigwa ku mubiri
hanyuma araya ngaya afite akagatareme kayo nayo afite akakreme kayo ubwo bivuze ngo mu gihe uhisamo gukoresha #76 ugomba guhitamo niba uri bukoreshe iri muri creme creme yo gusiga mu maso no ku mubiri cyangwa uri bugura lotion ukagura na creme yo gusiga mu maso naho ngaho bundi bitandukaniye reka nkumenyeshe ariko aya mavuta ari cyo yakorewe uruhu rw'abirabura ntabwo yakorewe abazungu na yakorewe abirabura n'amametisi binanditseho mu gihe rero ushaka gutunganya uruhu rwawe ufite n'ubushobozi gutunganyisha uruhu amavuta mabi gutunganyisha uruhu amavuta meza niba utajya muri Françoise Bedo njya muri za #76 cyangwa ujya mu yandi ariko wo kwica uruhu uyasigaho ibindi bintu wagiye uvana hirya no hino za Dar es Salaam n'ahandi no mu Bushinwa ntabwo biba ari sawa ntabwo biba ari sawa sirimukana none sirimukire rimwe wemera uhendwe wo gushaka ibyiza kandi mu wicuru kuko to utari biratinda nubwo uyu munsi waba uri gusa neza ejo ukongera ugasa neza ejo bundi ugasa neza ariko birangira uruhu rupfuye ni byiza rero ko ubyitaho kandi ukabimenya sinzi niba nsobanuye neza kuri izi #76 ariko itandukaniro ni amavuta meza yose itandukaniro nuko ayangaya akuraho twa tudomo tw'umutuku next orient naho iyi ngiyi agakuraho ibidomo by'umukara naho bitandukaniye kandi aya ngaya akayikirerisisa cyane naho aya ngaya yo uruhu rujya kuguma rusa neza rudatukuye cyane ariko nanone rutari natirere cyane ruri hagati na hagati ku bantu rero abantu bakunda kumbwira ngo murashaka ngo amavuta akesha buhoro bajye bihitiramo izi #76 aba arizo bakoresha izi z'umufuniko w'umweru naho ku bantu bashaka gucya cyane bakoreshe izi ngizi kandi birinde bya bitashe bigenda bisigara ku matama mu nkokora aho hose hagenda hasigara ari umukara nguko ngayo ndabakunda cyane mukomeze mugubwe neza tubibutsa ko aya mavuta uyakeneye udusanga muri Chique muri Flo ya Zero umuryango ni D2023 niho dukorera cyangwa duhamagara kuri nimero ubona mu biganiro tukayaguha ndetse no kuyakugezaho tuyakugezaho urakoze wubahwe ukomeze ukurikirana ibiganiro byacu Beza Shop naho ikorera bye bye